Umurwayi ameze ate? Ubona ari bisanzwe. Ariko mana yanjye icyangira kumuvuna muheto wankoreye ibintu ku mwana gutya wagira umwana gutya ni ukuri kwibangiye simbizi igira namukora mama mwihanga mwana zanjye Mumu, ibi ngibi ntabwo ari ibyo yabikoze. Mumu, ntabwo ari ibyo yabikoze. Hamwe n'ibyo ngibyo njye mumu ntabwo nshobora gupfa. Ntushobora gupfa. Mumu, kanguka, kanguka. Kanguka umuntu agukunze kuva kera. Kanguka umuntu agukunze kuva kera utararongorwa mumu. Kanguka njyane imbere yawe, njyane imbere yawe kanguka mumu. Umuntu agukunda mumu. Ushobora gupfa twajyana my love. My love. My love. Narinzi ko igihe kizagera nkakwifatira. Uri igicucu cyane. Ubu wazaga aha ngaho uziko ntari bugufate. Rugamba. Uru ni urukundo rwanyize gutyo. Ni urukundo rwanyize nk'umusazi. Wendi yaba yakabyukaga ngo ngarebe ukuntu. Vuga isengesho rya nyuma. Uzamubanire neza uzamukunde kurusha nanakanga kumubwira yuko uzamubwira yuko hari umuntu wamukundaga kurenza uko umukunda wowe wabuze kumuyereka atararongorwa ukaza wiri gututesha umutwe njye n'umuryango wanjye mujinga Niko kutari hano wari ugiye hano kureba bigenze bite n'ubundi ntabwo ndi hano nandi ndibaza ukuntu umuntu aza akinjira mu rugo rw'umuntu azanywe no kwica
ugira umunsi mwiza. Baraje barabatera bijinjira mu nzu ari barindwi rugamba rwana nabo yicamo batandatu nubwo yaketse ko barangiye ajya kureba mu marungu aho yari yishe mu nzu uwo ndi wa karindwi araza ahita arasa mu marungu amasasu yo mu nzu none se na n'ubu ntabwo bari bamenya ababishe nyuma y'ibyo byose ikindi kandi umenye yuko uriya mugabo wari umusirikare abasirikare baba bafite amafunzo menshi kugeza na n'ubu ntabwo haramenyekana umuvuna muheto warashimamo ariko azamenyekana nubwo yaba ari umuvandimwe wanjye ntabwo azacikwa rugamba ni karibu my friend ni kari urugamba mu mameza te asante ariko nabwo ndibwicare ese ubundi wowe wambwiwe niki wari usanzwe nzi nese ntabwo uzi yuko twatashye ubukwe bwanyu niyo nakumenye ah ok sasa rero nagira ngo mvugane na musaza wawe sinzi nimba waduha umwanya kama reka mbareke mvugane na rugamba ok wakomeza imirimo yawe reka mvugane na rugamba sinzi nimba turi buvugane nkwita akajisho cyangwa irindi zina ntazi ubwo urahitamo iryo nkwita wowe nyita uko ushaka njye nditawe cyangwa ngo ntabwo ari izina turi ku bitaro nabonye wababajwe n'ikibazo twagize cyane cyane kuri mu mararungu we nabonye wamugiriye impuhwe nyinshi cyane kuruta njye nyir'ubwite sasa ibyo ubu wabitewe n'iki mu mararungu ni umwana w'umuturanyi nawe ubwawe twariganye niki cyatuma nakugirira impuhwe niyo ntaba nagira impuhwe mu mwabanye gute mbere yuko arongorwa natangiye kumubwira ko mu marungu ari umwana w'umuturanyi ni umwana wakuriye muri karitsiye ukundwa n'abantu ugira impuhwe nanjye ubwo natunguwe no kumva yuko bamurashe bamusagariye ariko nimba ntibeshye wigeze kumbwira ko ufite fiance muracyari kumwe cyangwa wabivuyemo ya mu fiance ndawufite yitwa ndatuye yitwa ururabo na deja atuye kibagabaga mpa kuri iyo telefone yawe ko nta mazina yarimo ariko nakubwiye ko ari umufiyansi wanjye telefone ze zifite mu mutwe ushobora kumpa ntambaze nkamuhamagara si wowe mbwira kama nka nimero za nadeje mumvugishe
ariko rwa twatangiye kuva kare umurambaza umpati ibibazo nikiye kibazo haba iki urifuza iki wenda sinakwibwiye njye ngora mu rwego rw'ubutasi mu gihugu so ushobora kumpa namba za Nadege nkamuvugisha Chéri, uyu mugabo yitwa Rugamba, ni umukapiteni, twariganye. Enchanté. Ruga, n'undi nakubwiraga yitwa Ururabo Nadege, ni umufiyanse wanjye nkunda cyane. Okay. Ni byiza kubamenya Nadege. Kama ndabona ufite umugore mwiza. Kandi ubu nimukenera inkunga yanjye ndi tayari kabisa muzamenyeshe tuzababwira kandi no muri no minsi dufite gahunda y'inama y'ubukwe ya mbere tuzababwira tuzabibutsa okay amakuru ya madamu Kamanzi yambwiye ibyago mwagize no kwihangana madamu ari koroherwa ndetse no mu cyumweru gitaha bazadusezerera basanze isasu ritaragize icyo ryangiza mu nda urebye n'Imana yakinze akaboko Imana yakinze akaboko ubwo nimutaha muzatubwira tubasure si ngombwa kubamenyesha gusa mu cyumweru gitaha nimuza tuzabakira tuzaza Okay. Kama. Yes. Ndabona amasaha akuze. Kambe mbaretse. Sawa nake. Sigarane na madamu. Ubwo tuzasubira. Sawa nake. Bihe byiza. Nagira ngo ubwire ikishe umutima wawe. Nagira ngo ubwire ikiri mu mutima wawe. Kirimo umutima wanjye nuko ngukunda nta kindi. Ikigaragara nuko wishe inyuma y'iraswa rya mararungu. Umenye gute ko mararungu yarashwe? Ibyo bintu uri kumbwira ntabyo nzi pe. Ahubwo ayo magambo uri kumbwira arantunguye. Urabizi ko ndi inshuti ya mushiki wawe. Kandi arabizi ko ngukunda. Sinzi rero nimba hari ikintu yamenya ngo ntakikubwire. Ni nawe umbwiye yuko ari hano nje nk'utabaye. Utabara iki? Hano habaye iki? Hano habaye iki? Wa musuko we. Uranyicira imipango yanjye yose. Usombwira ko abantu bose bapfuye bishwe n'umuntu umwe gute. Uratekereza. Uriya musirikare ni umuhanga cyane bushoboka. Uri yaratojwe mu buryo bwose bushoboka. Uri afite ububasha bwo kwica abantu ijana mu munota umwe. Uretse kunyenagiza Imana nkarasa umugore we. Najye ubwanjye ari kundangiza. Urani special force. Uburabona nzakomeza kureba uriya mugabo n'umugore mu maso yanjye nkabyihanganira. Umugabo wanjye ari kubabara. Natanze amafaranga yose ashoboka ngo murangize kiriya kibazo byarabananiye. Ngiye kugwa amahirwe yanyuma.
ushaka abasore bakomeye kandi batojwe. Ndashyiramo amafaranga yose ashoboka, ariko misiyo yacu irangire neza. Yes boss. Ndagerageza kandi birashoboka. Ndashaka abasore bose kandi byize birashoboka. Papa, naje gusaba imbabazi. Kubera urugendo nakoze mva I Kigali nza mu ntara, kubera wowe, nizeye ko uri buzime kandi utarinze kugera ku andi magambo. Ngo iki? Ngo uje gusaba imbabazi? Ngo kandi sindenzeho andi magambo? Kinyabupfura cyawe kiracyari hasi cyane. Urumva amagambo umbwira? Tekereza ko mvuye I Kigali nza inaha ngaha mu ntara, nta kindi kinzanye ari ukugusaba imbabazi. Ibyo bintu ugomba kubiha agaciro papa, kandi wibuke neza papa, wibuke neza ko wowe na mama ariwe mwatumye education yacu ibambye. Mwirwa mu Rwanda imbere y'abana banyu, mu Rwanda imbere y'abana banyu tubareba njye na mushiki wanjye, niki cyari gutuma education yacu itabambe? Ibi byose ni mwe mwabiteye. Wabonaga imvura ari ngeze turukaho cyangwa zaturukwa kuri mama wawe? Mama wawe yajyaga mu bandi bagabo agataha yasinze. Ibyo byose byabaga mu bireba. Niyo mpamvu mama mwanga, kandi nawe urabizi. Mama ndamwanga ku buryo ntifuza kongera kubonana nawe gutya imbona nkubone. Ariko papa, cyakinze nyanga kwa kugusaba imbabazi. Niba ararekanye na rya shyano ry'umukobwa, ubwo narebaho mpera ntanga imbabazi. Papa, utekereze neza ko nigeze ngusaba imbabazi? Bimere nkawe nigeze nza kugusaba imbabazi? Turabyumva kimwe? Uranukira umugore? Wowe na mama njye kubashyira mu gatebo kamwe. Ken, ubundi se wari uri gukora iki? Hani, ariko uzakomeza guhora ushwana n'abana buri munsi buri munsi buri munsi buzagerezayo koko? Nakamanzi nawe wagira ngo aducike ngo umushiki waducitseho? Waretse umwana akabana n'uwashaka n'uwakunda, bigutwaye iki? Yakwemye wa mugore we kwivanga mu bibazo n'abana banjye. Abana ni njye wabibyariye, ndabazi. Kano kazi nguhaye ugende ugakore neza. Iyi ni avance andasigaye nzayaguha urangira akazi, kandi nuko bagufashe uramenye kuvuga ko ari njye wagutumye. Boss, twebwe dukora akazi kacu nk'uko twagahawe, si ukugenda tukayasiga ku madirishya ndetse tukamenya no ku muryango. Kandi nibaramuka banamfashe nzemera nkubitwe, sinzegera nkubu. Umugeni amfata nk'imbagure nk'ukubita itungo? Ugenda uyasige ku madirishya ndetse no ku miryango, maze nabo bayoborwe n'uwo munuko. Humura, nzaguhorera.
Kamanzi, niki gituma utagaruka mu kazi koko? Urumuhanga mu kazi kawe? Ufite umushahara mwiza? Nababwiye ko nta kazi kanyeneye. Ntabwo ari njye muhayiti wenyine uri mu Rwanda. Mwashatse abandi. Murashaka iki? Manager yantumye ngo nkubwire ugaruke mu kazi. Nimba ari ikibazo cy'umushahara muke bakongerere. Ikindi kandi agufashe no gukora ubukwe. Dore urashaje Kamanzi. Ushaje ngiye gusaza utarongoye. Ramjani mvira mu rugo. Mvira mu rugo genda. Ose abikora kuko nawe inshuti yanjye. Sohokera mu rugo. Sohokera mu rugo. Mane wisora gutyo. Urabizi ko ndi umuntu wiyubashye. Nazamuwata wone usora gutyo. Umva niba ushaka kwibaha, jya kwibahira mu rugo iwawe. Apana anga. Hano ni mu rugo iwanjye, urabyumva? Uyu munsi nuko naramutse neza. Iyo ndamukana byari kuba ibindi bindi. Nari kuba natashye kare. Ngaho tari, ta. Ntukangwe nuko ngana gutyo wa maheru. Ngishaje tarongwe. Ariko njye nta gahunda afitanye nawe. Kandi ndumva nafite kugirana gahunda nawe. Kika niba ushaka kuriya mugabo kumenya. Uriya ni umusirikare watojwe kandi azi gukurikirana akantu kandi. None ubwo urifuza iki? Nanjye nifuza kugufasha. Igitekerezo wari ufite ni cyiza cyane. Ariko siba kubwira ko ntifuza ubufasha bwawe. Ntacyo byagutwara? Ntacyo byantwara. Ariko nashaka kukubaza. Nzajya nkwita hani cyangwa Shimi cyangwa Halo? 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 Ni karibu ni karibu mu rugo rwa Sansa na Rugamba. Ya ndabona mukeye muraberanye kabisa. Urakoze Beaufre. Mumu, ndabona muragendukira. Hendi koroherwa. Nimo ndimenyereza kuzenguruka hano ngo ndebe ko nabasha gukira. Ariko bari banyishe pe. Pore sana. Urakoze Beaufre, n'ubu ntago uramenye umuntu wishe inyuma y'ibi bintu. Mbyukuri aduye ndi hafi kumufata. Ubundi kumureba neza hafi yanjye mu maso yanjye. Ariko vuba aha ndaba mufite.
Excuse me. Hello. Harya ngo wanze kuva ku izima ngo uri umugore wanjye. Niba ushaka amahoro, ndekera umugore urunguru. Hakundi wa mugabo urifuza iki? Umenye ko ibyo ukora byose mu minsi ya vuba ndaba ngufite mu maboko yanjye, uranyumva neza? Uhaye amahirwe yanjye. Icyumweru kimwe gusa. Uwerekanye na mumararo. Bitari ibyo. Nzakwicara nawe aho kugira ngo ubone n'uri kumwe nawe nawe. Ok. Ubwo tuzareba njye nawe. Igihe gito we uraba uri mu maboko yanjye, uranyumva? Gambo yihanganye, ndabona usa n'uwakiye ko utari nziza. Umugingo umaze iminsi untesha umutwe, ariko ni akabazo gatoya. Tubazaniye invitation y'ubukwe, twagiraga ngo muzabe muhari. Ibi bintu ni byiza pe, turabashyigikiye. Kandi ngira ngo muribuka ko nigeze kubemerera inkunga, ubwo nawe nzayibagezaho igihe icyo ari cyo cyose muzagenera. Irakoze cyane. Rugamba, ndabona tutari bwicare. Reka tugende. Nta kibazo, mwakoze kuza. Kandi rero gutaha ni karibu. Kama, ejo uramutse ubonye umwanya waza kundeba, ndagukeneye cyane. Nta kibazo, nzaba mpari. Asante. Wa mushenzi we, urimo urakina nanjye? Njye ntabwo ndi mugenzi wawe. Ninde wakubwiye ko nakundana nawe? Sinshobora kubana nawe uko byagenda kose, wa muswa. Ejo bundi woheje abicanyi kwa Rugamba ngo bajye kumwica n'umugore we. None ubu ugiye gupanga gahunda z'ubukwe bwanjye nawe. Urifuza iki koko? Njye ndi kugufasha kugira ngo uriya mugabo atakumenya. Nta bufasha bwawe ashaka. Uriya mugabo aramutse agufashe yakwica. Uriya mugabo ni umusirikare ukomeye kandi akora mu nzego z'ubutasi. Ejo bundi ko yari agufashe, wamenya yarabigwiye n'iki? Kugira ngo bikemuke nuko njye nawe tubana, nibwo yarekera kugukoraho iperereza. Ibyo byibake. None ubwo uragenda upanga gahunda zo kwica abantu kugira ngo njye nawe tubashe kubana? Uribeshya. Hanyuma ko ushaka kwica Rugamba, ubwo urashaka kugira ngo mwegukane? Nimba nanjye ndagukunda urabizi, hanyuma se ko mu mata nakuzi, nta nubwo agukunda. Umva, ubu bwa mbere n'ubwa nyuma kongera kuzana ikibazo kiri hagati yanjye na mama. Ubu nshobora kugukorera ikintu utazigera wibagirwa mu buzima bwawe. Icyo ngurira cyose nacyo cyantwara, kandi iyo wanyica napfa nishimye kuko naba nishwe n'uwo nkunda. Ngaho bikore, ngaho bikore hani. Ndagusabye umpa amahoro, urekane nanjye usi kuko wansanze.
ubwo rero nawe witegure guhangana na Rugamba uhitemo kimwe iyo adashaka kugufasha ibaze rero haramutse hamenyekanye ko wowe ushaka guteza ikibazo kwa Fande Rugamba byamenyekana ku isi yose ok ubimenye neza ko ndagukunda Denis. Wait, Denis. Where are you? Yes, boss. Ntuzongere n'umuntu warimwe gutekereza ko hari ikintu kibi wakorera umugabo wanjye, urumva? Ndabyumva, boss. Ari akazi kanjye no kukurinda. Kandi ntabwo nifuza ko hari ikibi cyakubaho. Uriya rero ni umugabo wanjye. Ndabyumva, boss. Akima! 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 Ibi byose birimo birambaho ni wowe murabitera. Nindakubwiye kujya kubwira riya shyano ngo rinadeje gahunda zanjye. None ubu akaba aribyo arimo aritwaza agira ngo murongore. Uramutse utari murongera ibibazo mu bindi. Warakoze. Reka nkubwire Kama. Kugira ngo ugire amahoro, uve mu bibazo byose urimo. Ugomba kubana na Nadege. Ubu Rugamba aracyagukurikirana. Ntugire ngo byarahagaze. Washano. Urashaka kurwana? Ngaho urwana. Nkubita! Wagize ngo nkubita nk'umwana muto. Intego zawe ni ukumbora ndi mu bibazo? Nibyo ushaka? Wowe urifuza ko ndongora umuntu ntakunda? Urabona twabana gute? Wowe uri musaza wanjye. Ntabwo nashimishwa no kubona uri mu bibazo ngo mbyihanganire. Nadeje aragukunda kuruta uko ukunda Mumu. Kandi ntabwo wabana na Mumu ngo bishoboke. Umugabo warazwi kugeza ku mugaba mukuru w'ingabo. Urumva rero ko kwica Rugamba bitashoboka. Ndakubwiye ko nshaka kwica Rugamba. Ndakubwiye ko nshaka kwica Rugamba. Mumara nkunda kandi nanjye ndamukunda. Ku maherezo njye nawe tuzabana. Nadeje aragukunda, arashaka kugukura mu bibazo byose urimo. Ntabwo ashaka kuguhemukira. Thank you.
Sure. Yes. Urabona ino mvura? Ndayibona hano. Ni uko bitonyanga bikomeza bitonyanga byongera. Uko niko mba numva buri munsi urukundo rwawe rwiyongera mu mutima wanjye. Sheri ndagukunda. Hani nayo ndagukunda. Kandi cyane. Ako hani ndabona hano hari ubukonje bwinshi. Tusubire munsi ibyo. Claude, Miss Michiwan, twaraburanye usigaye bahe? Ah, mama arongoje sigaye ngutinya kabisa. Umuntu yagwa cyaka gupfiraho. Imeze bitise, kare twaraburanye sana. Shatumeze neza mu rugo nta kibazo. Ese kutaza kudusura? Ani amihigo yo mu mujyi. Shabaze kudusura rero umugabo wanjye. Urakeye waye mwiza. Ore muntu ki uraganiye iki n'umugore wanjye? Hani uyu muntu yitwa Claude ni umushuti wanjye. Nawe wamuneruka kumufatira mukubita arinda hajya mu bitaro. Gukora ko yamvugishije. Umarungu nge ntabwo ndongera kuvugisha kabisa. Kuko buri gihunzanira ibibazo. Claude hangane. Oya nge ntabwo ndongera kuvugana nawe. Mambo ngushize ku ruhande ari ibintu nshako tuganiraho kandi kibanze ni ibintu nifuje ko tuganiraho kandi nizera kuri wowe. Maze iminsi ngutekerezaho mbona warahindutse urabaye umuntu w'intangarugero utakivuga ibintu byinshi. Mbona wavamo umujyanama mwiza. Kubw'iyo mpamvu rero nagira ngo ugire umujyanama wanjye ukaba umuntu wanjye wa hafi kandi no mu kibazo mfite ukajya ungira inama. Urebye nicyo cyatumye ngushyira ku ruhande. Rugamba. Ntacyo wansaba kugufasha ngo mbere kugikora. Ahubwo ikibazo mfite ni kimwe. Ibintu byakuraniye njye urabona nabishobora. Ikindi kandi biragaragara ko uriya muntu ari umuhanga cyane. Umuntu wakunaniye. Kamanzi cya mbere nzi ni uko wakoze ku gisirikare. Nubwo waje kukivamo. Ibyo ndumva twabyifashije kugira ngo duhashye umwanzi. Icya kabiri hari umusore ngo wakubiswe n'umuntu tutazi. Amuziza ngo nuko yavuganye na mumararungu. So urumva rero uwo musore tumushatse hari icyo twamukuramo. None se uwo musore yaba arakubwiye uwo muntu ko yamubonye imbona nk'ubone? Nakubwiye ko yakubiswe baramwangiza cyane ku buryo yagiye no mu bitaro. Ntacyo njye nakwemera ko nzagufasha. Ahubwo ni ukora uburyo twakwifashisha uwo musore kugira ngo tubone Adu. Good. Asante sana. Ntako nizere ko utazantenguha. Rugamba ntabwo uzagutenguha.
Ariko se dada kubona Kamanzi yahindutse wabuze iki bimutera Machanzi wese kuri inshuti ya hafi kandi muganira ahubwo niwe nakagombye cyo kubibaza hari icyo wabuze urabona Kamanzi nta kinyikosa kandi inshuti yanjye hafi nta kingisha inama yewe ndetse n'akazi yarakaritse mu by'ukuri ni iki kibazo wabuze afite reka ngende njye mu cyumba hari utwo nari ndimo gukora ariko ihangane mu kanya arabageze hano kwinjira mu cyumba ninde akubye kwinjira mu cyumba ninde kama icyuma kimanura ugitere umutima wanjye neza neza nabyo uko ntacyo bimbwiye nica ¿Qué es lo que se llama? Sigaranye arushaka ama gwabaye umuntu w'umugabo buko nubwo wamundaguye ukamvuragura umuntu uno mukobwa ariko ndabeshye nakubanyica abantu kandi igishuti ufite kuri isi ariko icyo nama nakugira ntagomba gutesha agaciro uyu mukobwa ese ubundi sinubishe ngo yarabwe na kapiteni uzamukizwa ni kimwe hasa ndabizi uri inshuti yanjye kuva kera ndagira ngo usabe imbabazi ku byo nagukoreye n'ibyo nagukoreye ndabizi wangiraga inama nyinshi zikamfasha zikanyubaka ariko ndagira ngo usabe ikintu kimwe ikibazo kiri hagati yanjye na Mumararungu nta nama zawe nkeneye kandi
kandi ibi bintu bigira ibanga ariko shakama wavuye mu buyobe abakobwa ni benshi mu Rwanda twarikanye n'umukobwa ngasoko utahe reka ngende ariko ubitekerezeho neza mwana muri dimuka twumvikanye yuko ni mwuka wagufashe utazantanga intoki murego njye ntabwo nari kwemera gukubitwa ngenyine wese kuki utigiriyeyo nakashizanye naguhaye nuko nyine wari uzi ko bazamfata Afande rwose ngiye ndemera icyaha ni njye waneye ku muryango nkanasiga amabyi ku idirishya ariko dore n'uyu nguyu wari wantumye ni wowe ninde akubwiye guteza umutekano muke muri uru rugo Muy bien. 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 Nkuko bitaka bwana nanjye rero nkwihemureho Mumu ndakavuta umugingo wowe ntabwo ushobora kubyemera sinshobora kureka ufata umuntu ukamwangiza gutya nta soni ntashobora kubyemera rwose Kamanzi adu yamenyekanye mwihorere biragaragara ko uno mugabo atari we dukeneye ushatse twamurika akagenda Hani. Ndi kumaguru ndi kuza ngeze hafi mu rugo. Imodoka yagize ikibazo nyisize mu igaraje. Maze iminsi utesha umutwe umugore wanjye wa muginga nanjye ukambuza amahoro none ndakwifatiye hindukira vuba si wambwira wa muginga
Kamanzi. Kamanzi. Kamanzi ari he? Na mahoro. Subiza ibyo nkubajije. Kamanzi ari he? Yavuye hano ryari? Kuva yagenda ntagaragaruka. Ako se n'uwa mahoro. Kutambwira musaza wanjye yabaye iki? Nta kibazo afite. Nuko namushakaga cyane. Ruga. Siko nshobora kuba nzi aho Kamanzi ari. Yiriweho umunsi wose. Yirirwanye n'umufiance we bategurana ibintu by'ubukwe. Kandi buri gihe bari kumwe atahatinze. Waba ufite namba z'uwo mufiance wiwe? Koko Kamanzi telefone atari kuyitaba? Nta nimero zo nyigira. Telefone yanjye barayibye. Twajyana se tukajya kumureba. Ok, nta kibazo twagenda. We are very sorry. Wakoze kunza. Subira mujyane mu rugo. Kamanzi, numara guhuguka uze kundeba mu rugo ndagukeneye. Ariko Kima, wowe urabura kumpamagara ukanyohereza SMS? Usore uzi ute ko ndi buyibone? Ikindi kandi wari uzi ute ko ndi bumubone? Umva ameze nabi cyane, bamuteye icyuma mu nda. Dennis, igihe mwazaga hari umuntu wakubonye? Ok. Ngahamagara umudogiteri aza amukorera ubuvuzi bw'ibanze. Yego, ari hano mu cyumba cy'abashyitsi. Ibyo byose ni ukubera uriya mukobwa ushaka yuko upfa. Yuko nabyo azageraho.
icyo mugomba gukora ni ukumurangiza we n'uriya mugabo we. Ubwo uzagira amahoro nanjye nkayagira. Rarira joro ikintu nagushakiraga ntiya ngo tujyane guhigura umuntu kuri maze guhura nawe turarwana ku buryo namuteye icyuma kiramwangiza ako kubwa amahiri menshi yari afite sinzi bifuye nteye mu maso ngize ngo ndakebuka mba ndamuvuze abarancitse guri urebye nicyo nagushakiraga. Ese niba waramuteye icyuma ntabwo yapfuye? Ntabwo nifuzaga ko apfa. Njye nashaka ko tumufata. Nshaka ko tumufata ari muzima tukamenya uwo ari we. Ariko ndizera ko tugomba kumushakisha tukamubona. Afande kuva utaramwishe kuherezo tuzamufata. Ahubwo nagira ngo ndekure njye ku kazi akazi karimo karangirika. Uretse gato hari umusore nari natumijeho ugiye kuza hano. Uwo musore ngo yahuye n'ikibazo, ngo yahuye n'umuntu aramukubita aramwangiza atazi uwo ari we. Amuziza ngo ni uko yasanze aganira na madamu. Sinzi nimba wibuka neza ari umusore nigeze kukubwira ubushize. Uwo rero ni ugiye kuza hano. Yes. Urihangana gatoya Raja. See what I want you.